Mwaza wanje wadutiye benshi Mwiza mehu muzira nege Uwo mumata wa Ok, tukusanza hano mukazi Ubundi cyusa no muntu ki cyusa no muhanzi no muhanzi gakondo ubone imbere na mbere mbanza nkivuga ngo ndi cyusa cyo gera buruhwaro rutarushwa mu mihego batiye bonda barutenya bibwa narenze ubukomero utagarikwa namakuba byakomeye ngo binteshe icyubahiro umunga bari nge bategeye ho makiriro ndaje mu biri y'umanzi rudaterwa n'umwuma ricanye nka umufozi wa mbere ngo abandi babonere rudatsinda kabera ku rugamba singe ndutera umugongo ahubwo ntwaza ubugabo ndi nahanda rero nkuko nabivuze nitwa cyusa kaba ndi umuhanzi gakondo ukora injyana gakondo nsigasira umuco kugira ngo utazacika ya ubundi impano wayikuye byatangiye gute impano nibyo mu miryango kuko na sogokuru yarataramaga twararirimbaga ko rero ugenda ukura ugenda ukuza impano natangiye mbyina ubu ngubusigaye ndirimba nkanabyina byose nkabivanga rero n'ukubikunda nta handi umenyerewe mu makwe cyane niho abantu benshi bakuzi ubundi ubona umugeni mwiza ari umugeni umeze gute umugeni mwiza ni umugeni ubundi abantu bose ni beza burya umuntu aba mwiza bitewe n'amaso y'umureba rero umugeni mwiza n'ufite imico myiza ufite imyitwarire ufite indero utari cyasama nibyo nk'iyo turirimba mu bihozo nibyo tuba turirimbamo cyane umugeni kuri jyewe numva ari umugeni ufite indero ufite umuco ufite kubaha aba ari umugeni mwiza hanyuma rero mu buzima busanzwe wifuza kumenya cyusa mu buzima busanzwe cyusa n'umuntu ki cyusa n'umuhanzi ukora indirimbo ze nkaba nanasubiramo iz'abandi mu buryo bwo kububaha kuko ntabwo nziyitirira cyusa nakoraga muri banki ndabireka nkora gakondo gusa cyusa narangije kaminuza mu Rutare nambaye muri 2012 cyusa ndi umujene ushaka guteza imbere gakondo hanyuma ukunda iki mu buzima busanzwe ukunda iki mu bijyanye n'imyidagaduro nkunda ibi ubu nibwo buzima bwanjye kuko nk'ubu ntabwo twamarana iminota 20 ntararirimba nibyo byishimo byanjye n'akazi nakoze nkunda cyane kuruta ibindi kuko n'ahantu hose najyaga no muri banki wumva nakoraga nakiraga abantu ndirimba rero bivuga ni umwuga nicyo kintu numva kimpa amahoro kuko sinjya ndakara
iyo ndakaye ndaririmba bigashira si singira umujinya si mu buzima bwanjye mbayeho kubera kuririmba mu buzima busanzwe wari wakunda ibyo ujye uririmbira umukobwa gukunda umukobwa narakunze cyane kandi n'ubu ndakunda nta uburyo nta muntu ubaho udakunda n'ubu ndakunda kandi iyo bibaye ngombwa ndamuririmbira bitewe nshobora kumuririmbira mutetesha twashwanye se nkamuririmbira ubu ndakambabarira gutyo ubuzima bw'abahanzi nuko bigenda niye message rero waha abageni abageni uzahura nabo mu minsi itaha n'abageni wahuye nabo warabakoreye ibintu byinshi kandi byiza niye message waba icyambere ni ukubabwira ubukwe gukora umuryango ntabwo ari ibintu byoroshye bisaba kwihangana bisaba umutima ukomeye rero mbabwira nti urugo ni ishuri mu rwige kandi ibyiza biri imbere batemba uhamari wohori narabuya horo y'ikimero anyutse nebye yari igetirira namubibuye mu buhanga kikamura izabu gituza kikamutembera umuko numva imbonyi ntembere ikomi kibatsi kirimba mu gihumbi n'igicumbi tuze n'icyani nanabasaba mukomeze mukunde gakondo mukomeze mukunde umuco wanyu atari ukuvuga ngo nk'ubu birambabaza cyane nk'iyo ubonye nko muri doto ukabona umuntu atumiye ukabona atumiye bande ziririmba ibizi R&B ziririmba kandi dufite umuco wacu kandi umuco mwiza tuba twambaye urabona se ntaberewe ntambaye neza uko ukabona aho kugira ngo umuntu aza afite tenture usatsi iki numva twashyigikira cyane iby'iwacu cyane ko iby'iwacu ari byiza kandi biniyubashye ndumva twarangiriza hano ariko ndifuza ko wabwira abanyarwanda akazi ukora n'uburyo bakubona ngewe akazi kanjye naka na kuririmba gakondo wambona uciye ku mbuga nkoranyambaga Facebook nitwa Cyusa Ibrahim I'm not kidding.
gakondo. Ibrahim-cyusa kuri YouTube ushobora kujya kwandikaho cyusa Ibrahim ukabona ukajya kuri channel yanjye ugasubscribinga ubundi indirimbo zanjye ukazajya uzibona mu buryo bworoshye ahandi byoroshye cyane kuruta ibindi nuko umpamagara singe ntinya gutanga nimero yanjye ni 07 788 4488 ukampamagara ugukorera ibirori byawe ukampamagara nkagufasha uburyo wazamura gakondo yawe ukampamagara nkakugira inama mu buryo bwari bwo bwose mu buryo bwa gakondo uko sintinya gutanga ubufasha kandi na nkabo ariko uwaba umpamagaye kubitandukanye nibyo numva bitaba ari byiza mwampamagara kubwa impamvu y'akazi no gushaka gukuza umuco gakondo akoze He's waiting for you.
Murakoze cyane.